abantu bikoreye imbumburi z'ibitekerezo abantu bikoreye imbumburi z'ibitekerezo kandi reka nkubwire nkurikije ibintu biri mu nzira tunyuramo izi mbumburi nibazigerekaho n'ibindi bigiye kuza. Iyi ni message nkuzaniye hano. Amakuru ya mbere mbafite no kubabwira ngo abantu nibasenge yego igihe cyo gusenga kitaragera. Ndi burisobanure abantu basenge mbere yuko basenga. Gusenga igihe cyo gusenga kitaragera, ugasenga ibigusengesha bitaraza. Birabisatsi by'ibihuru musigaye mutereka muri ADPR. Imana yarambwiye ngo ni mubyogoshe, ni mutabyogoshe Imana izaza ibyikurireho. Bibutse ko ifite salon de coiffure. Ndashaka guhera ku butumwa bw'abagore n'abakobwa bo muri ADPR. Imana yarambwiye ngo ujye umbariza abagore n'abakobwa bo muri ADPR. Ubundi mujya kuza muri ADPR mwaje mwigenza. Ndabeshya? Nshatse kukubwira ngo nta pingu ryakuzanye. Waje wambara ipantaro usanga ba ADPR ni amajipo. Uhita uyikuramo wambara ijipo. Bivuga ngo ni wewe wayikuyemo nta mupasiteri wayigukuyemo. Waje wambaye mini igera mu mavi, ugeze muri ADPR ushatse kutwinjiramo tugutoza ko wambara ibigeze ku birenge, uyikuramo ku ntoki zawe ebyiri, ku maguru abiri no ku maboko abiri. Ukuramo mini uguriza igera ku birenge. Ni wewe wabikoze. Waje muri ADPR ufite imisatsi igera mu mugongo, kandi nanjye ubibabwira niko naje. Ubonye ukuntu muri ADPR bafite naturere, uragenda uribwiriza ujya muri salo barakogosha cyangwa ufata umukasi. Shatse kukubwira ko muri ADPR nta masaro yo kogosha abagore n'abakobwa dufite. Waje muri ADPR usuka imisatsi ukagira menshi, uhageze usanga ntidusuka, n'ibyo ufite urabyogosha usanga turi naturere. Bivuga ngo waruje kumera nkatwe. Waje muri ADPR wogosha ingoyi, uza muri ADPR ufite wisigatiro na rouge à lèvres siga inzara, mbese uza ari ukusa utugezemo ubikuraho kuko basanze bitaturimo. Waje muri ADPR dutega ibitambaro, mwandikiraga amakorari kera mugasanga abo baririmbyi bapfutse mu mutwe. Imana yarambwiye ngo mbese Imana yabategetse iyo naturere mukayemera. Imana ya kera yari inturesi, iyo ubu ni inyamugi, iyo ubu ni inkoboyi, ni inigase. Ariko uko yari iritera na n'ubu ni kwire. Umva ikindi barokore ba muri ADPR, ni mwebwe mwiboshye mu byatuza akanwa kanyu. Nta mande, nta pingu, nta polisi yabapakiye muza kuba ba ADPR. Mwaje mwigenza, none ko mutangiye kuzamura. Erega burya mwarirangije. Wabwiye Imana uti Imana yo mu ijuru, ngewe dore urampamagaye nzagusenga ibihe byose ijipo iri ku birenge. Burya nicyo wayisezeranyije, ni nakizi, ni nakibona. Ntabwo wigeze uyibwira ko uzambara mini. Abayemereye kwambara mini barahari, ko abazayisenga bambaye mini barahari. Zibarekere, ntabwo uzabivanga ngo bikunde. Wabwiye Imana uti nzagumana naturere igihe wakuragaho ya misatsi wazanye. Imana igufata nk'umuntu udafite imisatsi utunze naturere, nuko wahamagawe, nuko muziranye. Ibintu rero byo kuvuga ngo ngiye kuyisubizaho ntabwo ari ibyo mwavuganye, ni wowe wiboshye nta pingu ryakuzanye. Mwabwiye Imana ko muzaririmba muteze ibitambaro aba ADPR, hanyuma mwatangiye kubijugunya. Ese mwagiye kuyakura uruhushya? Uti baratubohoye. Barababohoye se ubundi bari barababoheye hehe? Barababohoye se ujya kugura igitambaro wari uri kumwe n'umushumba? Iyo muvuga ngo barababohoye
mwihanganire nimwe mwibohoye ntabwo ari itorero ryababohoye kandi ni wibohore nta kibazo. Hanyuma ndashaka kubabaza ubundi utaneretswe ntiwanareba. Iyo umuyehova atambutse mu muhanda Imana ibaha umugisha uhita umenya ko ari umuyehova kuko agendana ibitabo. Iyo umusiramu atambutse Imana ibaha umugisha aho bari umenya ko ari umusiramu bitewe n'umugitandi yo no kwambara shariya kwe uhita uvuga uturiya n'umusiramu. Iyo umudive muri kumwe uramumenya kuko bagira ibibaranga uzarebe no mu muganda kwa gatandatu ntago bakora umuganda bawukora ku cyumweru kuko niko bimeze. Hanyuma murokorewe muri ADP wowe ikikuranga niki ubundi utageze ntugereranye. Twababwira ngo mwaraguye mukatureba nabi mwaraguye ndabibabwiye kubw'umwuka w'Umwami Imana uri muri nge simbikubwije inyama simbikubwije amaraso ntabwo ari umubiri. Mbabarira umbwire wowe indangamuntu yawe ko wayitaye bakumenyeraga ku gatambaro udakuramo bakumenyeraga kuri natirere wari utunze bakumenyeraga ku ijipo ndende none uhura n'umupantekote mu isoko ukagira ngo ni indaya yo mu migina. Uhura n'umupantekote mu mujyi hariya kwa Rubangura ukagira ngo ni umubingwakazi wo mu isi wibereye aho. Ikintangaza nuko ari abo tuhahurira ajya kona nkabona batondagiye ku ruhimbi ngo nizabaririmbye ko mwiyambuye ibyangombwa byanyu. Reka nkubwire nta kigo kitagira inifomu zabase. Iyo umuganga ari kwa muganga yambara itaburiya umuntu ukora muri Croix Rouge hari ikimenyetso kimuranga kimwe cyo guteranya kandi cy'umutuku. Iyo umuntu ari pasi ministrando iyo umuntu ari kwamamaza guma aba yambaye umupira ushushanyijeho icupa rye. Iyo bari gushishikariza abantu gukoresha pridasi baba bambaye imipira iriho pridasi please. Wowe cyapa kikuranga ni iki maze ngo muri abanyamwuka ngo nitubareke two kubabwira Uwiteka yabadutumyeho. Nasokozaga Misi Tutsi yari kwafiye y'icyo gihe nyine nkambara agashati ko kuri taye nkambara ipantaro nabuze kubiruhana nabuze kugendera ubuntu hari n'ihene bankoye nabuze kurwikorera ku mutwe wababona muri kugigagurana n'imisatsi murara mudasinziriye ngo muri kuyisuka abandi mwabukereye ngo muri kugura dukeya mushyira mu mitwe abandi mwabukereye ngo muri kugura amataye ngo mwiyomekeho. Iyo icyokora Imana ibatabare mwamfura. Ariko ubundi wababwiye ko abagabo barambagiza mu mutwe ninde kumba umusatsi mwawushishikariye wagira ngo bababwiye ko abagabo barambagiza abasore barambagiza umutwe. Ubundi se nushyiraho umusatsi utagira ukuguru bizakumarira iki? Nutereka umusatsi ugatunga igihuru nka bya bihuru mwikoreye biriya bisatsi by'ibihuru musigaye mutereka muri ADP. Imana yarambwiye ngo nimubyogoshe nimutabyogoshe Imana izaza ibyikurireho. Bibutse ko ifite salon de coiffure. Ubundi se nge hari ikinsetse hari umuntu usanga rero ngo yaraguye ku musatsi wareba umusatsi afite ugasanga ni watahira ari mu maso ntaho agira hari amaboko ntayo ari amata ari utuguru ye baba weye ubundi se urashya waruriki ndakubwiye ko abagabo barambagiza mu mutwe n'abasore uvuga ngo ahandi barambagiza ntaho ugira ese ubundi mwanyuzwe nuko muri Imana yagukunze usa gutyo ikagukunda uteye gutyo. Imana yagukunze umusore wakwanga nuwahe ahubwo kuri kwitesha agaciro ngo murimo gushyiramo duke abaririmbyi muradefiriza. Reka sinakubwira mukaza kubabaza Imana ku ruhimbi ngo muraririmba yibabaze mubabara uzayibabaza n'uwizakubabaza ntago bihura kandi nimudahinduka nta kizabahindura nayo ari inyabubashara. Imana iyagukuye mu kabari nibyo izabigukuramo wayinanira se
ariko uzi uburwayi Imana igutera ukajya kwiyogosha ugasigarana uruhara ukiga gutega igitambaro ntacyo wategaga. Aya maguru wirirwa urata uretse sha ishobora kugushyiriramo icyasha ku buryo utazongera kwambara mini. Ariko ubundi iyo mwerekanye amaguru barabishyura. Iyo mwerekanye amaguru barabishyura. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa nibabishakishe gukora ibyiza badacogora. Ngeze ku butumwa bwitwa ngo kuki basenga ntibahinduke. Imana yarambwiye ngo nimbabaze ngo kuki musenga ariko ntimuhinduke. Ngo ubundi ayo musenga ajyaye. Yarambwiye ngo amasengesho ni menshi ariko guhinduka byaranze. Uzi ko Imana yambwiye ngo ku mudugudu usanga ibyiciro byose ngo byasenze. Uzi iyo muri kubyiganiraho musenga rimwe na rimwe mugashwana mwahahuriye ngo mwaje gusenga. Korari ya mbere yasenze, iya kabiri izasenga, iya gatatu izasenga. Hari naho bagira amakorari nk'atandatu ngo basenze. Nyobozi igiye gusenga, abagore basenze n'abagabo basenze. Ndi kubaza ngo intambara ziba mu midugudu yanyu, intambara zibabamo, inzangano zibabamo, guhangana kwanyu, kurebana ingwe, kugambanirana, oya bituruka hehera ko muba mwasenze. Ubundi abazimu ko muba mwabakumiriye baca hehe iyo baje. Imana irambwira ngo impamvu musenga ntimuhinduke n'ibyaha byitwa utuntu n'utundi. Ndaje ndatukubwira mu kanya. Ngeze ku butumwa bwitwa ngo ibi bintu turimo bifite nyirabyo. Imana yarambwiye ngo ibi bintu turimo nyirabyo arahari. Hejuru ya pasiteri Uwiteka arahari, hejuru y'umushumba Uwiteka arahari, hejuru y'ubuyobozi bwa ADEPR Uwiteka uwera wa Isiraheli arahari, hejuru y'abavugabutumwa n'abahanuzi Uwiteka ariyo. Uwampakanya ko adahari nazamura ikiganza. Arahari. Uzi ikintu ivuze? Ishatse kuvuga ngo ujye ukorera Imana utareba abantu, utegera Imana ugutwi. Yego niwumva na mama Sharirene ndi kukubeshya nabyo byashoboka, ugenda ubaze nyirubwite wantumye umubwira uti mbese ibyo mama Sharirene koko avuze ni wewe mutumye, aho kugira ngo bisenye. Impamvu nkubwira ko hejuru y'abantu Imana ihari, ndetse nkakubwira ko mwebwe Imana ibafiteho ubushobozi kurusha ababayoboye, nuko ahantu Imana yadukuye nta wagize uruhare ngo tuve. Umuntu waba warahamagaye abasinzi nka 5 akoresheje imbaraga ze ninde? Hoya mbabarira umbwire, ninde muntu wahamagawe n'amaboko y'Imana ngo mpite mvuga ko ndi kubahohotera? Nazamura ikiganza. Habuze numwe. Bivuga ngo iyi Imana niyo yaduhamagaye, kandi iduhamagara nta sasu ryavuze. Imana iduhamagara nta mbunda yavuze. Imana iduhamagara pasiteri na mwarimu ntibari bahari. Yaduhamagaje ubushobozi. Yinjira mu ndaya irazihamagara, yinjira mu bubari ihamagara abasinzi, irinjira ihamagara bibishaga imbunda, irinjira ihamagara abateka mutwe n'abatubuzi, ibahamagaza imbaraga. Buri wese afite aho Imana yamukuye. Sasa umuntu Imana yahamagaye mwitondere. Icyo nagira ngo nkubwire, ari njyewe ndakwitondera, n'ukuyobora nakwitondere. Yego kuko Imana yaguhamagaye ifite umugambi wo kukujyana mu ijuru. Ni nayo mpamvu Imana ibaha amategeko n'amabwiriza yayo ntawe ibajije. Imana irambwira ngo ibi bintu turimo bifite nyirabyo, ariko imbwira ko hari abantu bazi ko nyirabyo adahari, ngo abo ni bamwe babikora uko bashaka. Umuhanuzi arahanura, agahanura ibyo ashaka, ntahanura ibyo nyirabyo ashaka. Uvuga butumwa yaza kubwiriza, akabwiriza ibyo akeneye, ntabwiriza ibiturutse ku Mana. Umuyobozi nawe Imana ihaye kuyobora intama, agashaka kuziyoboza amarangamutima na santima nayo yize n'imyumvire ye, ariko siko biri. Imana irambwira ngo muzi ko nyirabyo adahari, niyo mpamvu mwanga gutanga icya 10 n'amaturo ngo nayo barya. Hayo tuzabaho baturira amafaranga. Ubundi se Bibiliya yavuze ko arayo kubika. Mutanga icya 10 n'amaturo inzu yanjye ibemo, none urumva atarayo barya. Sasa nayo barya.
ahubwo avuga ngo winjiye mu kazi katari akawe abayarya nabi bakayakoresha ibidakwiriye ntibikureba. Imana yabahamagaye ikabaha umurimo, niyo izababaza. Tugomba kuyoboka abayobozi bacu tukabahita 10 n'amaturo nk'uko Bibiri ibivuga biri muri Maraki. Imana irambwira ngo uririmba aririmba uko ashatse, urepeta akarepeta uko ashatse igihe ashakiye. Mbese Imana irambwira ngo umuntu wese arabigeramo akabikora uko ashatse, ariko Imana yarambwiye ngo uhereye nona ujye ukora uzi ko nyiri ibi bintu ahari. Ngeze ku butumwa bwitwa ngo kuki bamenye isaha isoza amateraniro ntibamenye itangiza amateraniro. Imana yarambwiye ngo nabanyamitwe, abanyamitwe bo mwitorero, ni Uwiteka wabintu. Imana irambwira ngo abanyamitwe bamenye isaha isoza amateraniro ariko ntibamenye itangiza. Seko kurumva atari abanyamitwe. Abangaba iyo bahageze saa 4 kandi bari kuhagera saa 3 umuyobozi ntakoma. Ariko iyo umuyobozi yibeshya karenza saa 6 isaha yo gusoza, nareba nabi ari busanga urusengero ari rwonyene. Imana irambwira ngo kuki mumenye isaha itangiza iteraniro isoza iteraniro, kuki mutamenye itangiza iteraniro. Imbwira ukuntu ngo iyo babatindije mu rusengero mwitatomba, uwayabaye uwo munsi niwe ufite ibyago n'amakuba. N'ubundi niko yabaye, hararondogora iyo yayoboye. Ngewe mfite ubushobozi ntago namuha kuyobora, nge ntuzaniwe nemera, agira gahunda. Ntago ari umuyobozi wabiteye, nge mbona ari korari yabiteye. Bateye ikorasi ireshya n'indirimbo, abandi batireka da ni umwigisha yadutwariye iminota. Muri abahanga, muri abaviziyo kabisa, ngo babatwariye iki cyokora muranarengera. Buriya witotombye ngo bagutwariye iminota wayiranguriye niko wamfura we. Wavukanye iminota ingahe? Wavukanye amasaha angahe se? Wavukanye iminsi ingahe? Uvuka wazanye ingahe? Wagiye kuyirangurira ku buryo mwitotomba ngo babajyana iminota. Imana yarambwiye ngo ifite umubabaro w'abantu bagera mu nzu y'Imana ntibatuze. Kuwa mbere guha umwanya ijoro n'amanywa, kuwa kabiri ijoro n'amanywa, kuwa gatatu ijoro n'amanywa, kuwa kane ijoro n'amanywa, kuwa gatanu ijoro n'amanywa, kuwa gatandatu ijoro n'amanywa. Niko iyi minsi Imana iguhaye ni mike, ku buryo kwa ku munsi igice cy'umunsi ukarira ngo bagukerereje gukagira ngo uri mukuri, ukitotomba byanaba ngombwa ugasohoka batagusengeye ngo bica gahunda. Imana irambwira ngo ifite umubabaro w'abantu badashaka gutinda mu nzu y'Imana. Uzi uko yantumye? Yarambwiye ngo ninkubaze ngo ko watinze mu ndaya wahavanye iki? Hoya mbabarira umbwire za mabeshu wazikuyemo iki? Ntago uzi yuko magingo y'ubu ufite igipangu indaya watinzemo ntizagucucuye, hari n'inzigira atawo ufite. Ntago watinze mu bapfumu, ntibakubamazeho imitungo wakubona yabona ariko wari umeze, ariko kubera kuyamarira mu bapfumu wabaye nyakamwe. Ko watinze mu bapfumu ntiwinube, ko watinze mu ndaya ntiwinube, ko wayamariye mu kabari ntukome. Niko ko watinze ugatinda mu bitagira umumaro, kutinda kuri filime z'ubusambanyi uhakura iki usibye kwikinisha no gusambana. Iyo uraye uteretana se, ariko ngiye murasetsa, iyo uraye uteretana bukagukeraho buryo ukura mwiki? Samara arakuzura n'imyuka mibi y'ubusambanyi. Kuki mutifuza gutindana n'uyu mwami? Uwo mwatindanye nawe amina, mukaza mwambaye ubusa akabambika, mwaje mufite imanza araziburana, muza muri mu ntambara arazirwana, mwaje mufite amadeni arabishyurira, yabubakiye ingo z'umugisha, yabaramburiye ukuboko. Kuki mutifuza gutinda hano? Imana yarambwiye ngo nkuko tutaguhagarara hejuru uri muri biro yawe, nkuko tutaguhagarara hejuru uri iwawe mu rugo uri mu kazi, nkuko tutaguhagarara hejuru uri muri butike uri gucuruza, nkuko duhagarara hejuru ngo twatinze, nidutinda ugisohoka dore hano hari imiryango 4
ujye usohoka ugende nta polisi ihari, kandi nugenda ntukinube kuko utaburi mukuri. Irambwira ngo mbariza abacuruzi ngo ninde mucuruzi ucuruza ushobora kubona abakiriya biyongereye akababwira ati isaha yangiye yo gutaha yageze nimusohoke nkinge. Urahari mucuru? Wakirukana abakiriya bwakwiriyeho? Vuga uti nacuruza ahubwo bukankeraho. Twebwe waretse tukavuga Imana se. Ngeze ku butumwa bwitwa ngo kuki bahuguka mu byabo mu by'Imana bakazana impamvu. Imana imbwira ukuntu mu by'Imana mubura umwanya, ariko mu byanyu mukabona umwanya. Imbwira indwara yitwa stress. Stress ni indwara y'abakire, abacuruzi n'abizi. Iyo ndwara rero iteje ibibazo mu murimo w'Imana. Stress. Ese kudaheruka kuza mu materaniro maze iminsi ndi muri stress. Hanyuma ko nyobozi yakoze inama se ukabutaje narindi muri stress. Mama shenge cyo kora mwaragashize. Korari se ko yasenze ku manywa ntuzi narifite stress. Ninjoro se bwo kutaje ni ukubera stress. Muri abasirimu kandi mwaguye nk'abasirimu koko. Ibaze stress ugira ukajya kuri machine ugakora ariko ntujye kurepeta. Urumva atari dayimoni yakwinjiriye? Dayimoni se wakaga ahubwo. Ibaze ukuntu umutwe ubutwara mu ntoki ariko ukajya kurangura cyangwa gucuruza, ariko ukaba utawutwara mu ntoki ngo ujye kurepeta. Imana imbwira abagore ngo bafite impamvu bataye umurimo kubera impamvu. Ese kudaheruka kuza umutware? None se muri korari kutagisenga umutware? Nese ko twakubuze ku mudugudu wabaye iki? Umutware. Umukomere cyane umutware. Umutware ni umutware Imana yamuhaye ubutware, ntago waba umwambura mwabonana. Ariko se umugabo wawe ko ari umutware n'uyu mwami akaba ari umutware, ubwo iyo ushatse gushyira imbere umutware Imana ukayishyira inyuma ubwo uri kumukungurira. Kuko ntabwo izemera ko yicira umurimo ngo kubera umutware. Wanyemerera uyu mwami wenda ukamumpera isaha imwe ku munsi n'urugero, umutware wawe ukamuha amasaha asigaye, ariko uyu mwami akabona umwanya. Umva impamvu uyu mwami akwiye gukorerwa. Hari igihe umutware bamujyana muri gereza. Iyo agiye muri gereza urabibita ukajya gusaba uwo wimye, ndavuga Uwiteka. Uti Mana we, utinyishyurira inzu, utabana minerval, utabana ibiryo. Ariko reka nkubaze, waririwe ubwira Imana ngo umutware ukayicira akazi, ubundi ubwo ubuje kuyaka iki? Kubundi iyo umuntu koko ari umusivira asenga y'ubuginga nk'ubwo Imana yabiyaguha warayikoreye iki? Korera umugabo wawe, ukorere n'Uwiteka. Aba bagabo bose bafate neza kuko bagufitiye umumaro. Imana imbwira abandi bagore ngo babura aho basiga abana. Ese kudaheruka mu nzu y'Imana? Sha nta mukozi mfite. Hari n'ukubwira ati ntago wamenye ibyambayeho. Wabaye iki ukajya ngo yapfushije umuntu? Wa mukozi yaragiye. Ibaze koko. Hanyuma sereka nkwibarize wamfura wenda gukunda Imana niguha umugisha. Iyo uvuze ngo umukozi yaragiye niyo mpamvu utagikorera Imana. Iyo ugiye mu isoko abantu basigaye. Iyo ugiye mu isoko basigaraye. Iyo utashye ubukwe ko wirirwayo basigaraye. Ese ubundi kubara nabi ukabara nabi, ubundi ugiye mu bitaro ninde wabajyana mu bitaro nabo? Ubundi se upfuye wabashyirahe? Wabajyana. Mwakoreye Imana, mwakoreye Imana bwoko bw'Imana, wayikoreye ko nawe izagukorera. Dufite n'abandi ngo bagira ikibazo cyo kugira gute cyo kwirirwa mu rusengero bicaye kubera bafite ikibazo cy'umugongo. Yego, ariko si yo bavuga ngo bafite ibibazo by'imigongo, iyo bategereje kwa siteri ntago bahagarara ku murongo. Barahagarara ibinya bikaza bikanashira. Barindiriye iki?
ibaze rero umuntu ubasha guhagarara ku murongo arindiriye imodoka ariko ngo kwicara mu rusengero ntabishobore. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo yemwe ababitsa aho muva mwe mwabitsa aho mujya, irambwira ngo aho muva muhabitse byinshi, aho muvuze ibyo muhashyize. Dufite urubyiruko rero ngo rutagira amafaranga, iyo bavuze ngo nta mafaranga burya bavuze ko nta n'amaturo. Utinya umuntu ubona yo kugura mega, yo gushaka mega kugira ngo acatinge na sheri, ariko akabura 100 azana mu rusengero. Tinya umuntu uhora ubona ya mitiyu nta kazagira, ariko akabura igiceri cya 50 cyo kuzana mu nzu y'Imana. Bite byanyu? Imana imbwira ukuntu mwiyitaho ariko mutajya mwita ku nzu y'Imana. Usibye ko iyi leta yangiriye neza, Imana niyiha umugisha yikomereza amaboko. Kera ubu butumwa bataradukoramo ngo tuvugurure isengero, najyaga ndeba ukuntu disi twicara mu ivumbi rega tukabyimina ivumbi rigatumuka, tukaba mu nsengero zirimo ibitaka, iwacu muri saro tukahashyira amakaro na sima. Iyi leta utayisabira umugisha ntago yaba ajya mu ijuru. Dore nyisabiye umugisha hwire, Imana ibakomereza amaboko. Barakoze babakoramo, bajye babakoramo mutunganye inzu y'Imana. Wabagaya yaba agepfiye, ariko umuntu ujya hariya nta wabura kunezezwa naho isengero zigeze. Ugasanga umuntu iwe yaguze ururabo rugezweho, ariko mu nzu y'Imana uturabo two muri 5 n'9. Ngaho ni mu ndebera nkuru koko. Hoya ndebera nkuru, mwese ni mu rurebe. Hano hari abasirimu mwambaye neza, mufite ibiduka, murarya mukiyongeza, iwanyu hamuguwe neza, hanyuma iwawe ugategura izigezweho mu nzu y'Imana. Ubundi bumubona mutaragaragaye. Ese nimureke mbabazi, ubu leta izana bategeke kugura indabo nziza? Ntacyo buriya nimunanirana izongera itegeke na leta. Ko leta yacu se nayo nyemera, Imana niyiha umugisha. Imana irashaka ko abantu bayikorera, yego rata. Ariko uzi Imana iyo wayubakiye inzu nziza, amina. Ariko didora gashya noneho, uzi iyo ugiye ukagurira Imana intebe utigeze wicaraho iwawe, ihita ivuga iti uyu muntu ampaye agaciro nanjye ndakamuhaye mu Rwanda no mu mahanga. Uzi Imana ukavuga uti njye nitanze amakaro angana gutya niwawe adahari, ukaza kuyubakira, ni hahandi yururuka ikakubwira iti ngo haye inzu ijyanye n'icyerekezo wabaga mu manegeko. Hanyuma rero mwirirwa musengera imigisha, ntabwo imigisha bayisengera ahubwo barayikorera. Urajya kanyarira usaba umugisha, ubwo se ninde wabigushutse? Fata mu note zawe ukore nawe izagukorera. Ntabyo ubuntu Imana yacigira. Ngeze ku butumwa bwitwa ngo nimukundane ku itegeko n'ibyanga ni ku mbaraga, uwo wanga ntaho uzamushyira. Haleluya torero. Nimunyikirize rega, shase muzanshyira hehe ko nanjye ari uko yangize. Imana imbwira ukuntu ngo abarokore musigaye mwangana, ngo murangana kugeza ubwo uvuga ngo ni inzoka yawe, ngo inzoka yawe niye ntibikorana. Koko abantu basenga bangana gute kugeza ubwo inzoka zabo zizirana? Se buri inzoka zanyu zanganye mwebwe musigara mumeze mute? Ngo amaraso yanjye nge naye ntago bikorana. Ibaza abantu bangana n'amaraso n'imisokoro bikangana, mugeze habi. Imana irambwira ngo mwakundanye kwishaka ko dukundana. Imana irambwira ngo nimukundane ku itegeko ry'Imana ryitwa gukundana, nibyanga ni kumbaraga kuko uwo wanga ntaho uzamushyira. Umva ukuntu ntaho uzamushyira, ubwo ishatse kukubwira uti ni hahandi hawe, nubwo umwanga muzabana. Hari umugabo nkunda muri iki gihugu yigeze avuga ngo abanyarwanda mwese muri abaki, muri abanyarwanda mugomba kurubanamo. Imana imuha umugisha aho ari, kuko muri abaki namwe muri abakirisitu muzaruba. Korari si butika yawe ngo urabasohora, itorero si ikigo washinze ngo urabirukana. Umva ikindi Imana yarambwiye ngo ninkubwire ngo uzakebuka iburyo umubone,
nkubwiye uwo wanga nuhindukira ibumoso umubone mvuze uwo udashaka nuhindukira n'inyuma usanga ariyo mvuze uwo utemera nuhindukire n'imbere usange uwo udakeneye ubwo ntuzarwara toroma ko mbona bakwicaye imbere n'inyuma wakwisabiye urukundo wasabye imbaraga zo kubana n'abazima babi ni gute wanga umuntu ukanabimubwira ukanga umuntu ukanabimwereka atajya aca hano nanjye nzacaho agenje ibyo mwabisomye mu cye gitabo mwakundanye noneho utanabishoboye kumukunda ntaho uzamushyira nimba hari ikintu kiryana ni ukwanga umuntu utagira icyo ukoraho agatera hareruya ukarakara burya nubwo utayikiriza hari abayikiriza yatari korasi uti sinzajya avuga nutavuga abandi bazavuga yaza kukuyobora ngo ntumushaka abamushaka barahari uraruhira ikizi ariko ubundi abakubangamiye mwahuriye mu rusengero baruta bamuturanye ariko mbabaze mwafurama ko abarozi baguhagamye warabimutse ku mwana wabyaye aguhagama waramutwise amezi 9 waramujugunye umugabo wawe ko aguca inyuma kandi nawe kubizi ko aguca inyuma waramutaye ko mwihanganiye abarozi mukihanganira amahembe na nyabingi ko mwihanganiye ababagambaniye ababakoreye ubugome n'ubutindi kuki mutari kwihanganira bene so kugeza ubwo ufata umwanzuro wo kuva muri korani ngo kuko bakwanze uti ngiye nzajya ndakara hano nzibana uzibana none apfa wihambe none arwara uzirwaza none ahiri muziyegura ntago wakibana ntago byakunda twakundanye abantu barangana kugeza ubwo banga abayobozi babayobora uwo mu kagari se ko kuyobora urase no intungane kuki pasitera ko takuyobora koko kugeza ubwo murobanura abagomba kubayobora haza umuyobozi mudashaka mukamutangira raporo ngo nibamwimure uzabanze wimura umurozi muturanye nubwo nzamenya ko ukomeye mugahanganira mu murimo mukarebana nabi Imana irambwira ngo ifite umubabaro wowe ngase uzamushyirayo nge rero nabonye ababisha banjye nge barangose ariko meze kumenya amakuru yuko ntawe nzashyigura nishakiye umuti ndawivugutira ndawunga hitamo kubwira Imana ngo nkomereze umutima ibyo bankorera simbiha agaciro kandi tubanye neza ubundi se yakugira ati kuri rasiyo yawe ntawe uzayigabanya minerivare Imana yagupangiye ntawe uzayukunyaga ikibanza yakubwiye kukubakira izabikora promosi Imana yakwemereye urayifite yavuze ko iguhaye ijambo ntawe uzarikunyaga urabashakaho iki kugira ngo soze iki cyico ndashaka kukubwira ngo wakwanze ntacyo yaguhombeje n'uwagukunze ntacyo yakunguye yagize umumaro ni yahabaye imwe yavuze ngo ubeho ukabaho haleluya haleluya uwakwanze ntacyo yaguhombeje uwagukunze ntacyo yakunguye yagize umumaro ni yahatubereye yavuze ngo nimubeho tukabaho ubwo biravuze ngo va ku giti dore umuntu va ku bantu dore Imana